ukeneye kwamamaza kuri iyi channel hamagara 0786655024. Hagati aho mwagana Nelly Store akabambika imyenda cyangwa se imyambaro ya Made in Rwanda, umusore uyidodera hangaha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ikabageraho byihuse aho waba uri hose. Hamagara izi nimero urimo kubona muri screen yawe. Umugabo umwe mu gihugu cya Ghana ageze gutya ubwo bashyinguraga umushuti we uherutse kwitaba Imana, ashaka kumukurikira mu mva nyina aho barimo bamushyingura. Aya ni amafoto yafashwe ubwo uyu mugabo yashakaga gusimbukira muri iyi mva cyangwa se muri wa mwobo bashyinguramo. Noneho abagabo b'abasore kabisa batangirira hafi bakumira iki gikorwa kitaraba. Reba aya mafoto uduhereza igitekerezo muri comment section, uvuge se ibi bintu ubusazi cyangwa se ni iki.